Ikaze iwanjye mu cyumba, baby. Oya, ntuhejwe kutoka leo. Ibintu ni neza. Sha, cyane kabisa. Umva man, reka mubwire akantu gato kangenza. Njye ndashaka akantu ko ahantu hizeho gato nk'iminota nk'ingahe kabisa. Ejo njye nzahita nkakuzanira. Gusa ni agake, bro. Njye ndashaka kenshi. Kenshi? Kenshi rwose. Ndashaka kenshi. Ase bro, kuko ejo- umva se mubwiye, nawe mfite ahantu ejo nshaka kujya muri party. Uzumara guha ikeci bakazagenda bi. Nshaka kuzajyana n'umugore man gusenga, wambare kuko ukamfasha. Umva ko akora intega, urumva? Reka nkufashe, ariko twumvikane, musore wanjye, twumvikane. Ejo ubu inyoni ya mbere ikivuga. Inyoni ya mbere ikivuga, njye ni iminota. Uru rugi urarureba? Njyewe burya iki leta nkugezeho inkweto yawe. Walado, ku izina ry'Imana. Ah, kanze nyugu, ariko twumvikane tutazapfa ubusa. Aha ntabwo twapfa ubusa. Umukobwa w'amabukwe, nzagukorera ibyiza byinshi, ntuzigere uta umutwe. Oya, ndi hano ku bwawe, mukobwa. Bro, wayibonye? Dore irafuze. Yabanje kabisa, ugize neza hirwa. Reka mubwire, nta sinakubona ukuntu ikintu nakubwira. Ahaha, ibyo rwivugisha simbi. Bi, rwose. Dore irafuze. Koza agashya. Irafuze. Kabisa man. Witonde ariko kuyifata. Eh? Itonde uko mbona uhubuka. Sonije nyine. Banza uyirebe, hano ni umweru, hejuru ni umukara. Tuzahinze hano ari ikigina, hano ari umweru. Ngerega nta n'umwanda njya ngira, nubizi se? Ngenda cafuza imyenda yanjye yose iri ku micafu iyo man, byose bari ahatari kabisa. Ah, wa musore we. Temba ndi tayari, buriya ntukajya ugira impungenge pe, urumva? Ahubwo njyewe urakoze kabisa. Ntaribi. Chéri, uyu munsi wambaye neza. Erega man, twebwe turaheba rwose. Chéri, twebwe turaheba cyane rwose, tugakwiye turakabona, ariko tujye gusenga tumeze Wambaye neza. neza tu. Birenze ma chéri, njyewe mba nambaye na neza byatemba nigomeye n'amaso. Ahubwo reka dukinge, ngiye tujye no kwisengera kabisa, kadukinge pe. Jimmy, none se? Fresh kabisa. Sister, none se ko muri undeba nabi, bimeze bite? Urandeba nabi ko nje kwenda ibyanjye? Asi Urandeba ibintu nabi. byawe bihe kandi noneho uje kureba hano? Ntabwo wisara wa musore we. Kwisara ntabwo gahunda dufitanye, ntabwo uyizi. None se ushatse kuvuga iki? Nta gahunda dufitanye, ntabwo uyizi. Iyihe? Nimugoroba ntabwo uzi gahunda twavuganye? Arakaje. Ahubwo nkorera imiti. Ikibazo wamukemuriye ikibazo tukigira. Nta kibazo ngiye mfitanye nawe. Ahaha. Mbese arimo arafinda. Sinzi ibintu arimo kuvuga. Wowe nyamurira gahunda nicyo muke. None se iki gahunda se ni iyihe? Dukeshi nyine, ahubwo wintinza, ahubwo mpereza. Chéri, uyu nguyu ari mu biki? Oya, mpereza. Izi nkweto si izawe? Oya. Ese izi Mpereza. nkweto nize ku izina ry'Imana? Mpereza, mpereza. Hasi urankuramo iki nkweto ku izina ry'Imana? Naribi, ikindi gihe nongera kukenera kunira ntabe nzagutiza wanjye. Mbese chéri, gusenga turabiretse. Mwese ndagenda gusenga nta nkweto nambaye.